tugeze mu cyo bita ibirungo yafi ntabwo ikorerwa amasuku yafise bajya bambaza atari ku ifi ubundi robero rwahe kabisa Icyangugu Nyagatare Victoria iyi fi biva mu nyanja y'Ubuhinde mwana ntabwo ari ifi izereka nanyuze ngituruka za cyane urumva iri Bugesera abantu ntibabe kuko imwe ubwayo yonyine yakiza umurenge bwaki ubwo rero iboneka mu Rwanda nta nubwo u Rwanda rwagira umwana urwaye bwaki ariko mushi ayo mafuta yampaye nka data neza uri kuyibona ukabona iroroshye ifi n'ikiza bwaki ni muri barene mwana bifata uko nguko ariko njye ntabwo mbyemeye ako mushi ntawe ugeze aho umpakanya ntabwo tugomba kumva ibintu kimwe guteze kandi yewe ahubwo kameramani wanjye ndamugarura ugiye kujya urashaka ko nyine neza n'abafana urashaka ko nyine natwe kumva ibintu kimwe urahakana ushingiye ku ki iyi fi ngenda abona kuko tuyizi uyizi ifi sinyizi ko muri karitsiye y'iwanyu nihe uyizi iyi fi sinyizi ariko se kugira ngo wenda dusangize ko aya makuru uburyo ki iyo fi barimo basobanurira abantu urumva iby'iyi fi sibyo ntukajya uhakana kuko ibyo uhakana ntabwo bifiteho amakuru igihe ibyo mvuga mba mbifiteho amakuru reka nze mu kanya nyishyire hariya mu isafuriya sibyo iriya sosi yayo ni inyiguha urebe imyaka wamaze utarya urahita wumva diferanse harimo akantu kari gukora uvuga uti inzara yose icyo ngicyo natewe n'ababyeyi ndetse icyo ngicyo nicyo nshaka kureba ku buryo ki wenda iyo fu umuntu ayiriye inzara yose iruta iminsi 1000 umuntu aba yaramaze yonka ifi buriya ujye uzitinya cyane mwana ifi zigira amakuru cyakoze waduhinduriye pe ifi ireshya n'umuntu izi fi ntibazimenyereye se kwamusha ntabwo ari uguhindura gahunda rero ikurikiye niyo gukata bino bongo iyi gahunda bizaburi kuziko ukajya gukina na B1 ni ikosa ariko imba wanariye gutyo uri ku meza nk'aka kanya wenda uri kureba video ari kuri ku meza ushaka guti munzanire ka B1 cyangwa se hari n'uburyo uvuga uti tugiye gusohoka n'abajama turi burye wenda utuntu turi aho ngaho ariko ndibuze kwitamo ka B1 ariko nimba umaze nk'umunsi utararya mwana ugashyiramo B1 uri kwihemukira mu mwanya yimwe umaze kurya Niandi kwica nzoga ngo ariko ngo ngese nzwa no kuyinywa we wacunze ko wayinyweye wariye wacunze ko wayinyweye nta stress ufite mu mutwe hari igihe inzoga ikwica ukayirenganya kandi ari wowe watumye kwica kubera uburyo wayinyweye ibitekerezo wari ufite ntabwo ari muri mood yo gucelebratinga wowe wahise ujya kunywa amayoga ufite stress ireti nyine igendana no speed ubwonko buriho bikugwe nabi ubeshye ngo inzoga ngo yari ifite ikibazo oya nimba utariye ubeshye ngo inzoga oya cungana n'ibyo bintu nkubwiye nta nzoga uzongera kumva yagutaye wakajwiga mu mwanya gahunda rero nuko imeze ikomereje hano kwa mushingira ngo mwese mumaze kubimenyera gahunda zanjye ariko nababwiye ko ubu ngubu ugiye kujya sangira n'abantu kuko naje gusanga iyo nasangiye n'abantu mubifata nkaho nta cyabaye iyo nazanye n'abantu nibwo nabonye muba mwabyishimiye comment nyinshi na like mbona mbese ibintu ari bwo bimeze neza tugiye kujya dusangira no mama mubona natetse inkono ebyiri kandi none abakamera cyane kose ndabona abantu
nakoreshe dusongera ubugari bwa yafi ifirishwa ifu ifirishwa ifu cyakoze abafana dutayemo sho ifirishwa ifu cyabo kanyaga ifu ikajya yivangura n'ubugari kubworoshya kubera ko abantu benshi bikora ubugari bworoshye urabibona ko abantu benshi si ngombwa ngo abantu barye ku mbaga hano hose bita kuri buri kamwe ibyo ari gusanga byo ntuvuga uri gusanga uravuga ntacyo uvuga rwose